Ngonja Cadillac. Eh. Wacha je Cadillac ni niyo club yari igezweho ku babizi. Mm. Ni ubwa mbere nari ngiye muri boite, ubundi nari umuntu usenga njya muri boite nyine, urumva ubwo nari mvuye hariya nshaka kureba nyine kureba. Ngeze muri boite biranshanga, ni ubwa mbere nari mbonye itara, itara riri gukubita ari wambaye umweru ukaba clear. Ngiye kureba ariko ubwo hakaba hari ikinyuma ngo haba amagini. Ndakibuka mu bintu byajyanye bya mbere nari nzi ko byanze bikunze, nubwo ngiye nshobora guhura n'igini. Wumva gushaka kujya kurasa koko amagini aho yanjye yarangiye kubyina njyanywe n'undi mugenzi wanjye, ariko nkavuga nti bavuze ko ari amagini, I have to be serious. Umuntu yankoraho nka making ashobora ko intoki ze nzeba ko zingana n'izanjye cyangwa harimo ikindi kibazo. So ndabyibuka harimo indirimbo sinyibuka, haza harimo abakobwa babiri babyinaga. Ikintu cya mbere cyanshanze, urumva haba harimo no kutamenya n'ibiki, nabonye amaso yabo yahindutse, ariko ubwo n'itara ryari ryakubiseho monsheri ntiyari yanamagini. Navuze n'amagini ngaya ndayiboneye. Noneho ikintu nakoze, nahise kubyina ndahagarara, mpagarara ku ruhande ndareba ibyo bikora, nkabona amaso akomeze kuba bishirira cyane. Ikintu nakoze narasohotse mbwira umujamani uri hehe, ni ibintu bimbayeho, ni mbonye igihe ati se riri hehe, dusubirayo. Dusubiyeyo ndamwereka nibanza ujye ku ruhande ureba amaso yawe. Arangije arambwira ati ngaho reba mu yanjye. Nawe ni jini ndiri aho ngaho niho nahise menya nyine ko amatara ahinduka. It was part of adventure y'ubuzima nyine. Aho rero niho natangiye gukundira umuziki, ari nabwo utangiye kumenya umujyi sa. Aho ngaho ubwo nyine nari mvuye muri cya kintu cy'igipadiri cyo kumva ko nyine ni hariya nakati se ukifunga, ntangira kumva ko ngomba kwambara za fubu na za 05 abibuka stylo z'icyo gihe bigi kabisa. Aha nuko nguko durage nkifunga, nsubiye mu rugo, ntabwo nsubiye mu rugo ngiye gusura muzehe epfo mu Mutara, ntabwo yabyemeye. Yavuze ati is this my son, ni wowe cyangwa someone? Ebana ingendo yarahindutse. Anyway, nibyo ngibyo ku bantu baba teenager cyangwa urubyiruko b'icyo gihe cyangwa n'uyu munsi babicamo, ariko bakora ibindi bitandukanye. Ndibuka icyo gihe it was really crazy. Nkomeza gukunda umuziki gutyo, nkahorana akaradiyo, nkahorana imiziki mishyashya. Ntangira ikintu cyari crazy cyane ni uburyo nakundaga Craig David, ariko nkaba nta bwanwa nari mfite. Ikintu nakoraga nashakaga ikara nkari Honda Fresh, nkashyiraho uruziga, nkashyiraho favore, ebana nkagenda nkasohoka nzi ko mfite favore. So it's weird, it's crazy, urumva. Yeah, so ubwo ngubwo rero ukuntu natangiye.